inshuro gatatu ngo tuganire. Usanze mu rugo nagiye kubona nimero ntazi, yarampamagaye imbwira ko ufite ikibazo. Riza ntabwo ninze kurwaye gutya, ashize igihe kingana gito urwaye gutya. Ikinini ni uko nari ntarabimenya ko ndwaye. Nabimenye ari uko ndembye njye kwa muganga. Ugiye kwa muganga? Ugiye uyu munsi turi kuwa kane, wagiye kwa muganga ryari rero? Ugiye kwa muganga mu kwa 12, ariko nyine bambwira ko ari ikibazo cy'amara ndataha ko bizashira. Riza bakubwiye ko byatewe n'iki? Bambwiye ko byatewe na alcohol nyinshi n'umwanda. N'umwanda twa tuyoga twamaze. Wose uriyumva gute? Hari igihe umuntu akubwira ati wenda ndi kubabara umutwe, ndi kubabara akaguru, ni he hantu bumva hakubangamiye kurusha ahandi? Ni mu nda hano. Yes, nanjye ngusuzaho dukurikiye. Hari hashize igihe kinini pe tutari gukora kubera ikibazo nyine namwe muzi, ariko twagize uburyo tubigenza, dushaka uburyo rwose twakora kino kiganiro. So Riza ni umwe mu bantu namenyanye nawe hashize igihe kinini. Namumenye kuri interview ya mbere Musanze wa Kanombe, nyuma yaho aza kugenda azamuka, abantu baramumenya, atangira gukina filime, atangira gukundwa pe, birananshimisha. Nubwo ejo bundi namubajije ngo ninjye wakugize umustar, aravuga ngo oya, ariko nawe urarabizi ko ndi nko muri batatu ba mbere ndimo. So bose barabizi ko turi mu gihe cya corona nyine, turi muri lockdown. Riza afite ikibazo rero, abantu mwamukunze rwose, njye kubyakira byananiye. Hari ibintu ureba nyine ukabona byagucanze. Ahantu mpagaze ni uruhande rw'igitanda, namusuye mu rugo iwe, ariko ameze nabi pe. Ni ibintu bibabaje, njye nabibonye no ngo kubyakira byananiye pe. Ku buryo umubiri ni ubusa, abantu bajya bavuga ngo ngura muntu akusanga muri yemeye ngo ngengo ndabyibushye ngo ngengo ndi igisore ngo ndi iki. Mene umubiri ni ubusa. Reka tuze tuganire nawe, araryamye. Umva ahantu byageze ku rwego rwo tumuganiriza aryamye. Si uko twari tubuzaho tujya kwicara ngo tuganire yicaye, si uko guhagara byari bitunaniye, ahubwo ni uko kubyuka byanze. So afite ikibazo cy'uburwayi, agendeye kudusobanurira igihe yabumenyeye, icyabiteye, ibiki byose n'igisabwa kugira ngo abashe kujya kwivuza nyine. Ubwo nta kindi musabwa, reka tubane muri kino kiganiro. Mukore subscribe, like, share ndetse na comment. Ngiye nitwa Big Man, kuri kamera ariho Joshua. Joshua reka tugende rwose, ukabyara we Riza. Turashimye. Amakuru yawe meza ate? Meze neza. Usanze mu rugo, nagiye kubona nimero ntazi, yarampamagaye imbwira ko ufite ikibazo. Riza ntabwo ninze kurwaye gutya, ashize igihe kingana gito urwaye gutya. Ikinini ni uko nari ntarabimenya ko ndwaye. Nabimenye ari uko ndembye njye kwa muganga. Ugiye kwa muganga? Uyu munsi turi kuwa kane, wagiye kwa muganga ryari rero? Ugiye kwa muganga mu kwa 12, ariko nyine bambwira ko ari ikibazo cy'amara ndataha ko bizashira. Kurari mbimaranye igihe kinini. Rero ejo bundi nibwo nasubiyeyo hashize nk'icyumweru, kuko nagiye kwa muganga buri buke tukajya muri lockdown. Ubwo agiye ku cyumweru ko lockdown yatangiye kwa lockdown yatangiye nko ku wa kane w'iki gutyo, ku wa gatatu, ku wa mbere w'ikindi gutyo. Rero nubwo nagiye kwa muganga nsanga bambwira yuko amara nyine yasobanye, yizinze niko nabyita. Rero bambwira ko batabasha kumvura. Bambwira ko binsaba kujya kwivuriza muri Afurika y'Epfo. Rero nibwo natashye nyine ndaryama ndatuza. Kujya kuvuriza muri Afurika y'Epfo kugira ngo ubashe kubaga amara yawe? Yego. Riza bakubwiye ko byatewe n'iki? Bambwiye ko byatewe na alcohol nyinshi n'umwanda. N'umwanda twa tuyoga twamaze. Mbese si byo nyine, alcohol si twa tuyoga twamake ubwo ngubwo? Twaba twamake si twaba twa menshi, kuko n'ubundi byakwica. Mbese wari ukizinywa? Oya, nari ntakizinywa, ariko ntabwo nari naraziretse kubera ko numvaga ndwaye. Ko iyo byandyaga nyine byarandyaga nkavuga ati ni manda bisanzwe.
numva nyine ko ari ibisanzwe, ntabwo nari nzi ko bishobora kuba bimeze gutyo. Biza ku nyine biza gukomera. Biza gukomera ariko bya n'ubundi nari nakize inkwa, n'ubundi no mu bintu bambujije ni ibyo, ariko biransaba kwivuza nyine. Biragusaba kwifuza. Ok, tukira aho ngo kwifuza bakubwiye ko amafaranga ari angahe, ese amafaranga ntabwo urayamenya, nyine bimeze bite muri make? Amafaranga bambwiye icya mbere cyo harimo amafaranga yo kwivuza, gushaka itike rero ni menshi, ntabwo mbese numva nakeneye no kwivuga kuko byansabye amafaranga numva ngiye ntabasha gutanga, ntanabona, ndavuga reka ndyame mbiharire Imana wenda simbizi. Nk'ejo bundi hari umwana wagiye, urabizi, wagiye mu Buhinde, icyo gihe we bari bamwatse miliyoni ndumva y'15 gutyo, ziri hejuru, ziri hejuru 15 cyangwa ziri mu hagati y'icumi gutyo 15. Bansabye amafaranga, bambwiye ko ngomba kuzatanga amafaranga miliyoni 9 atarimo itike. Atarimo itike. Ushyizemo itike byaba nka 11 gutyo ndakeka cyangwa 10. Bitarenze ryari? Kuko hari igihe bakubwira ati n'abaganga urabizi ko bajya bavuga ati uyu muntu indwara arwaye nyuma y'amezi abiri cyangwa angahe, n'ibirenzeho ari uburyo byahita biba bibi cyane no gupfa akaba yapfa. Nta gihe bampaye, bambwiye ko ngomba kugera vuba kwivuza, ariko mfite umuntu wanyemereye zirindwi, ngomba gushaka ebyiri zisigaye hamwe na tike. Ngo muri famiye, umushuti wawe, iki? Umuntu nyine w'umushuti wanjye nawe wankurikiranaga nka gutya rero we, kubera ko twanavuganaga yahise abinyemerera nyine, aranabinyizeza, aranayama, aranayago. Lisa, ibi ni ibiki? Hari igihe bajya bavuga ngo hari igihe umuntu akurikira Imana ugasanga nyine nibwo ibibazo. Bizi ko abapagani benshi rero bavuga ngo ngo wabonye se ya muntu usenga atari wupfusha abana atari wugira iki, wowe ibi byose ntabwo byabitewe n'uko watangiye gusenga ukareka ibyo wari urimo? Gusenga ntabwo, gusenga ntabwo bitera ibyago, ahubwo gusenga ni ingabo. Nubwo ndwaye ariko ntabwo byaturutse kubera ko nsenga, ahubwo bizajyanwa n'uko Imana ibizi kandi hari icyo igomba kubikora kubera ko irankunda. Duheruka na filimi yawe urimo kuyikina wayitangiye, nkeka ko wagiye hanze epizode ebyiri, ubwo disi umushinga wa filimi nkeka ko wangiritse. Biragoye nyine ariko Imana irabizi, hari icyo izabikoraho, hari icyo izabihindura, kuko Imana ntabwo ari umuntu, Imana ntabwo ari ikintu, mbese Imana ntabwo ari inyantege nke nkatwe, ukuntu ibibona n'ukuntu izabigenza. So dusubije inyuma gato, n'ibihe bintu uzi wakoze nawe kano kanya wicuze kuburyamye hano, ku buryo wicara ukavuga ati haba umwana wanjye, haba murumuna wanjye, haba umuntu wese nagira inama, iki kintu nakimubuza? Amarikoro nyine nk'ayo ngayo, nti ibyo ngibyo, kutirinda umwanda ngo umenye ko ari ikintu gishobora kunyangiza, mbese ibintu nk'ibyo byose, ikibi cyose buriya reka nkubwire, hari ibintu uba wumva utabyifuriza undi muntu, kuko nk'ubu ngubu iyo ntaba ndi umusinzi ngo njye ndara amajoro mu kabari nk'amayoga menshi nkora iki, ntabwo nari kuba ameze gutya. Icyo ni cyo kintu rero nabwira umuntu wese, akamenya ko muri iyo nzira nta cyiza kihaba. N'abarebye muri filime yanjye, barebye ubuzima bwa kera nabagamo, ngira n'amahirwe yo koroherwa cyangwa se ngakira, nzayikomeza nkomeze mbereke ikibi cy'iriya nzira, cyane ko n'uyu munsi ubona wese ndyamye hano arabibona ko ari ingaruka zabyo. Njye nkeka ko iyo nza kuba nararembye gutya, nkinywa inzoga, nkinywa itabi, nkinywa ibyo bintu byose, nkeka ko ntari gufatwa ngo ndembe, ahubwo nari guhita mpfa. Aka kanya ni iki wicuza? Nicuza kuba narafashe umwanya munini wo kwirukira mu bintu bitari byiza, kugeza n'uyu munsi nkaba ndi kubona ingaruka zabyo.
kuko nk'iyo nshatse kwihindukiza nkumva ni ibintu bingoye, bituma menya yuko nyine bituma numva nicujije. So abana ese umugabo ari kugufasha bimeze bite? Abana babayeho gute muri kino gihe turimo gukora? Ko nkeka ko hafi ibyumweru bibiri bigiye gushira. Bigiye gushira nyine, ariko we nta nubwo ahari, ariko akoresha uko ashoboye akadufasha. Gusa nyine nta kindi uretse gusenga, akoresha uko ashoboye akadufasha. Abana nabo mfite umukobwa urimo hano urimo kumfasha. Ibyo kurya se turi no mu gihe cya korona biri kuboneka, ntabyo bimeze bite? Biba bigoye nyine, biragoye, ariko nyine Imana igenda igira uko ibigenza buke buke. Telefone yawe na bakimara kubimbwira naguhamagaye ndakubura ku murongo. Telefone yawe ifite ikihe kibazo? Njyewe usibye ko nimero yawe nyizi mu mutwe, n'iyo ndi mu mama nawe w'umunyamakuru, usibye ko nimero zanyu nzizi mu mutwe, ariko iriya nimero ufite ntabwo ariyo ndi gukoresha. Bari barayibye, mfite indi nimero. Warahinduye? Ni iki wasaba abantu rero? Uriza burya kuko niba muri miliyoni 9 hari zamaze kuboneka, hari izo n'ubundi ukeneye mu nkeya, sibyo? Ni iki wasaba abantu bagufasha iki rero? Kintu nasaba abantu cya mbere ni ukunsengera bakamfasha, tukiyambaza Imana. Uwumva afite umutima wo kumfasha hari icyo yashobora, nawe ashobora kumfasha bakagenda banyongerera, basi bakamfasha nyine nkabona ukuntu njya kwa muganga nkavurwa, nkareba ko nakira ubuzima bugakomeza. Ubuzima bugakomeza. Wose uriyumva gute? Hari igihe umuntu akubwira ati wenda ndi kubabara umutwe, ndi kubabara akaguru, ni hantu bumva hakubangamiye kurusha ahandi? Ni mu nda hano, no kwihindukiza mba numva ndi kubabara. Cyawe ukigerayo, uragezeyo, baragupimye, wabyakiriye gute? Kumva iyo nkuru, kumva umuntu akubwira ati turarwaye kandi harasaba miliyoni hafi 9 na cya 10 na, wabyakiriye gute? Nahise numva mpfuye, nahise numva ko mpfuye, ariko ndavuga ni Imana yandemye, ni Imana inzi. Ikindi nubwo napfa nababazwa n'uko nsize abana banjye, ariko nanone nzi neza ko kuba ari Imana yandemye nkaba nari naranayihaye umwanya mbaye gutyo, ntari nkiri mu bintu bibi, ntari nkiri gutesha izina ryayo agaciro, ntari nkiri gutesha izina ry'igihugu agaciro, nanjye ubwanjye ntari nkikitesha. Nzi ko nayimenye, naravuze nti nayiranzi na mbere y'uko njye nyimenya, hari ikizakora. Ariko nyine byarangoye kwiyakira, ariko nkomeza kuvugana, reka nizere Imana kuko niyo ishobora byose. So muri byinshi waciyemo mu byiza n'ibibi, ni iki wabwira urubyiruko? Hari abana bato noneho barimo guca mu byo waciyemo bya bindi, ubundi bwa bigezemo kano kanya, arumva arayatanywe itabi cyaba ari ikibazo, arumva atarayatanywe agacupa cyaba ari ikibazo. Diza, ni iki wabwira nk'uwo mwana cyangwa uwo muntu udukurikiranye kano kanya, yaba agukuriye cyangwa umukuriye? Uri wese icyo namubwira, ntago ibyo bintu bizatuma nabireka, ntabwo bizatuma apfa, ahubwo bizatuma ubuzima bwe busugira. Kubera ko n'ubundi nta nyungu yabyo, nta musaruro. Umusaruro ngira ngo abantu bose babone iki kiganiro barawubona. Umusaruro ni ukuryama gutya utagifite umwanya wo kuvuga ngo ufite umukobwa mwiza, utagifite umwanya wo kuvuga ngo nzunguza ikibuno. Mbese ni byinshi, ni byinshi. Kuba ndyamye gutya hari byinshi byatakaye. Ubuzima bw'abana banjye burimo gutakara kubera ko ntabwo mbitayeho, simbishoboye. Umusaruro ni uyu. Icyo kintu nabwira buri wese ukurikiye ikiganiro ni uko ibyo bintu wenda njyewe bimbayeho, ikintu namusaba ni uko namubera igitambo.
ntiyifuze kuzamera nkanjye kubera ko wenda ari kundeba ndyamye gutya ari kubona ukuntu mbabaye kubera ko abona ko ndyamye ariko si mbabaye kuryama gutya mbabaye mu mubiri mbabaye mu buzima nicyo gituma nabagira inama yo kuba byibura nababera nk'ikibonerezo nababera nk'umuntu wo kureberaho nababera nk'urugero barwanya ibyo bintu birinde ko bazamera nk'uko meze none niki kano kanya wasaba imana nk'ubwo imana iguhaye amahirwe mugahura n'icyo wayisaba nayisaba gukurwa nkakira nayisaba ubushobozi bwo kwivuza nkakira aka kanya ninde wasaba imbabazi uzi wahemukiye mu buzima bwawe biza igihe bibaho ukavuga ati umuntu aramuhemukiye nubwo atabizi ninde ni benshi ariko buri wese yaba uwo nibuka cyangwa uwo ntibuka buri wese uzi ko namuhemukiye icyo namusaba ni ukumbabarira soriza nk'umuntu tuvuge ashaka kukuvugisha ashaka kumenya uburyo umeze ashaka kuvuga ati n'umuntu reka numve uko ameze yacaho byagenda gute ashobora kumpamagara kuri nimero yanjye ntari bitwagiye 0 7 8 72 38 58 0 tuyisubira mu 0 7 8 0 7 8 72 38 58 0 0 so ntihagire nk'umuntu ushaka kuvugana nawe n'ubufasha rega naho wabucisha kugira ngo turebe ko umukobwa wacu yakira ubwo ni izo nimero nyine wacaho kugira ngo mukomeze kugenda muvugana so bakubwiye ko kujya kwivuza hanze bitarenze igihe kingana gite amezi abiri okay muri iki harya turi mu kwa mbere gutyo tuvuge nigo ni ntago bigomba kurenga mu kwa kane ntago bigomba kurenga mu kwa kane gusa bambwiye ko bibaye byiza nakivuza mbere yaho imbere yawe ubu rero nimo urakora iki bakubwiye ko uri gukora iki mu gihe utarabona uko ujyayo urimo gukora iki urimo gukora iki nyine kugira ngo utakomeza kubabara mfite utunini ndimo kunywa imiti y'amasiro ni iyo miti nyine ndi gukoresha kandi hari n'ibiryo nagomba kurya so rizareka nkomeza kwifuriza kwihangana urwara ubukira ubwo nyine hagira igihinduka nanjye ubwo nange kugenda nkora ibyo nkora byose paka paka hagize ikiboneka sibyo sawa kandi ukomeze kugira kwihangana shimura kose namwe imana ibarinde kandi ababikurikiye bose imana ibahe umugisha sawa